Mu bice bimwe na bimwe bitandukanye birimo na Tunduti mu kagari ka Kinyonzo mu karere ka Ngoma hari abaturage bagitaka kuba bataragezweho amazi meza. Twiringiye Imana Jean Damascene w'imyaka 52 Nyirijabo Deo Gracias w'imyaka 62 na Nzabona Riba Theoneste w'imyaka 50 bavukiye kandi batuye Tunduti bavuga ko mu mabyiruka yabo babayeho banywa amazi mabi ku buryo n'urubyaro rwabo rwazahajwe n'indwara zikomoka ku kuba banywa amazi yanduye. Kuva mvutse kugeza kuri imyaka 62 twamirwe tuvomayo nta amazi meza twigeze tubona usibye n'imbogamizi urababona babana gusa nta rugero rumwe muse twese niko turya imiryo imwe muse twakananiwe no kuba twagira umucyo tugacya tugakura neza byibuze nawe turebe dore uko dusa aya mazi rero naya kera tuyabayemo mu buryo tubona nta kundi twayagenza kuko nta buvugizi bundi tugira bwo bwatu amazi meza kwagumye kubaririza amazi batubwira tuzayabaha tuzayabaha. Ku bw'abaturage bumva hari icyakorwa kugira ngo nabo babone amazi meza. Nimubanze mudushakira amazi turebe ko twagira ubuzima nk'ubw'abandi. Ubuyobozi bugiyeho bwose tububaza amazi bukavaho iduhaye amazi rwose tukaba tugiye urabona harimo n'amarebe. Mapambano Nyiridandi Siriak ni umuyobozi w'akarere ka Ngoma ushinzwe ubukungu avuga ko kimwe n'utundi duce tutaragerwamo n'amazi meza Tunduti nayo iri gutekerezwaho kandi bizakorwa vuba. Aho ngaho Tunduti turahazi hari n'akandi gace kamwe ko muri Murama nako gafite ikibazo kari muri iyo 8% kandi tuteganya kugira ibyo dukora vuba ahangaha kuri Tunduti nubwo nta mazi arahagera ariko ni ahantu hejuru hari umuyoboro ugenda umanuka ujya Mutenderi ku buryo turimo gushaka ku buryo tuhamanura amazi kandi nizeza abaturage ko nabo bari mu bo tugiye kwitaho muri iyi minsi. Kugeza ubu mu karere ka Ngoma hari imiyoboro minini ivubura amazi mu mujyi wa Kibungo ituruka ku isoko ya Nyamuganda hakaba Kamfonyongo ya Mbeni ya kabiri itanga amazi mu murenge wa Kazo ndetse na Gashanda naho 8% usigaye hazakorwa ibikorwa byo kwagura umuyoboro hanahangwe umuyoboro mushya wa Karembo zaza Sake.